Waje gukundana na Regis imbere? Reka, Regis twakundanye igihe gitoya. Kingana iki? Amezi 2. Agamaranye angahe, ibyumweru bingahe? Ye, ni igihe kinini. Agamukundanye amezi angahe we? Ni menshi, nk'umunani. Ibi bintu ababumva ngira ngo sinzi niba murimo murumva ibi bintu, sinzi wa mugani wa ya mpano, sinzi niba urimo kumva icyo kintu. Ndumva mbaza uri kuri kamera. Ntabwo ndoga, ntabwo ndoga, ndasa nabi. Ese usa neza? Nese muri kamera biragaragara? Awi. Muri kamera biragaragara, kandi ntabwo ari iyo aza ko ari nko muri nuza nari kugira, nari kwihangana nkagira ariko se reka turebe, nta na filter zijya zibaho hano nzima. Reka turebe. Ni ukuri ninjyaho nkabona nsa nabi ndahita mvaho. Ngo bimwe ngo kaga wamucaga inyuma. Ngira ngo sinzi niba murimo murumva icyo kintu, reka turebe. Ariko mana, umukene yararushye. Niba ko nshobora kuba nsa neza. Bisa neza nyine. Uretse gato, ni uko ndi mwiza nyine biranga, ariko urabona ntabwo nogoshe. Ndoga. Ariko nyine biranga nyine, uburanga ukabubona ko buba burimo nyine gake gake. Ubu batangiye iyo bambonye bahita batangira kurikodinga ako kanya. Ubu ni ukuvuga umuntu yigengeseye. Wigendesera ibiki, amiki? Uzi gutwika? Gute? Hari ikintu kimwe utari bwakore cy'abatwitsi batwika neza. Yimbwire numve. Mu bagabo tubesha ko ari abagabo bawe, nta mugabo n'umwe nari bwakubone musomana. Ubwo ntabwo ujya ureba, ujya kuri TikTok yanjye, video naraye nshyizeho. Wayipositinze? Uwo muntu uri kubwira ibyo bintu uramuzi mwana? Ntajya kwira neza, bibwira bitwaye iki? Cyarabutse, cyarabutse. Reka njyewe ndebe, reka ngiye kujyaho. TikTok Miki nde, ubwo se cyaga gitinya iki? Ariko rwaga narwo rurahabuka. Agatinya kamera ku rwego ntabigusobanuriramo. Kamera? Ntabwo nari bwakubone usoma, ntabwo nari bwakubone usomana kuwe ku bugabo bwawe. Ugume utubwira ko ari ubugabo. Ahubwo uzadutwerera Ariko amamiliyoni uno angahe? munsi murashaka kwiba nde? Nanjye murashaka kunyiba njyewe? Bebe, awi. Murashaka kwiba nde? Nanjye murashaka kunyiba? Ngo bamwita nde? Inde? Bamwita, ngo bamwita Baby. Tu vois. Je vois les Lina. Ni karibu. Ese Miki? Masingo ushobora kuba ufite umwana. Gusa nizere ko n'ubu Ni karibu. TikTok yanjye nyine. Iyi ni iyawe? Taturebe jana, turebe. C'est calme. Faut pas. Il n'y a pas d'argument. Ata uretse gatoya. Miki, Masingo ushobora kuba ufite umwana. Usanzwe uri umugore watandukanye, uri muri ba bana bakiri batoya. Reka bayigusharinge. Reka njye insharinga. Oya, ntabwo ndi kuri nuza yanjye, ntabwo ndi kuri account yanjye, rero ntabwo bayisharinga. Njyewe uko Bayandika rero cya Miki. Utagenda ahita sitokingi. Reka ndene se gute Miki namubura amana. Hano bakwita Miki. Miki nde? Wanditseho Miki biki? Andikamo Miki ibi ndayitanze. Erega Miki, uzi ba Miki ko bari ku isi yose. Cyane nushaka yo Nta wandikemo. nubwo ufite. Andikamo Miki wa Aga Promoter, ndayitanze. Cyangwa andikamo Miki wa Aga Promoter cyangwa Aga Promoter wa Miki, gutyo. Gaki. Nibyandikamo urahita wibona, turahita twibona, ni ukuri njyewe. Hasi ngo ari kuri bavunika, ari kuri live uriho, ari kujya gushaka Zuko atahoraga by my side. Ndakibonye, reka nanagikurikira, nta nubwo kinkurikira igikarita. Urandeba. Gifite followers benshi. Reka na Rwaga ndo following, na rwa Divine ndo following. Katurebe ubundi na following. Ndimo ndareba, mbanje gu following we Miki. Erega nubwo munyaga ntacyo mwantwara. Ni kuma. Yeah. Miki, iyihe video? Reba video turi mu muhanda. Iyo turi mu muhanda irebwa n'54,000. Uko niko waje mu buzima bwanjye, nyifatire. Uretse gato. Uko nguko niko waje mu buzima bwanjye, nyifatire. Oya, ntabwo uzi gusoma. Uko nguko niko waje Ushaka ibirenze ibyo kuri kamera, Dumba? Oya, ni ukuri kw'Imana, hano ntabwo dore hano. Nyifatire n'imicurabiri. Nasende. Pasiteri. Miki. Uzi ko ndi umwana wo kwa pasiteri? Kodeza ko wakoze mu nyamayira y'ukuboko, n'ubundi warabikoze. Urabona ko urabinyeretse, simbibonye, n'ubundi ngiye kubidrapa. Ugiye kubidarapa? Eh, none. Ariko. Ntabwo Dumba ni igicucu, naje umugore so mwikururiye. Reka rwambika, bikunda gutwika narwo ni rwa rutwitse, ndangije kurubona na ubundi ntabwo ubundi ibiboro byanyu nabanje kubireka, cyaga cyaje kirabimbwira, ndabireba, ndavuga ati ibiboro reka mbisuzugure. Oya, Regis. Ntabwo nari nzi ko Regis ni inshuti rwambika. Regis ni inshuti ya Dumba. Eh. Regis ni inshuti yanjye, ariko njyewe ndiko ndi indyarya se. Urumva ndi indyarya, urumva ndi indyarya, ntabwo ushobora kungira inshuti yanjye. Uri ikirumira habe. Ntabwo ari nasindi n'ikirumira habiri. Ikirumira habiri nyine ashobora kubakorera mwese, ubundi njyewe nta. Umuntu wanditse ngo no ngo Pasi niwe wo kwa pasiteri wa ADEPR, papa ni pasiteri, bazakundana. Nuko ntabwo nari nzi ko uzi gutwika, noneho naje kureba, ndabireba, ndavuga ati ayayayayayaya, kumbe rwa rukobwa rurabizi, rurashona. Niwe naje gukina njyewe. Ntabwo waje gukina. Miki, nkorera akantu. Abizi ko wagatabyemera. Ndashaka ugisome tureba kibyanga kibikunda. Yesu Kristo, mu izina rya Yesu, abana ba kwa pasiteri. Reka turebe ariko aho kiri, niba kirimo kirabije aho. Ari muri telefone. Aga warugoryiwe, va wano. Reba bayitinze i Kigali, amatelefone tuba dukoresha wa kiginga wawe 16 Pro Max zisohoka zihita ziza iwanjye. Mugariye. Wari umusikama, kuri umusikama twakumenye. Zisohoka zica iwanjye. Aga ni umujura, si umujura. Buriya reka nkubwire, njyewe ni ubundi umugabo byakabaye byiza, ubundi iyo umugabo mu gitondo abyutse akava mu rugo agiye mu kazi, ni ngombwa ko tuba tugomba kumenya ibyo yiriwemo, kuko uba usanga yiriwe mu bintu byinshi. Akazi kose yaba akora, njyewe nta kibazo. Iyo azindutse mu gitondo akagenda, wowe ntabwo ushaka kumenya ibyo yiriwemo. Icyiza njye yanyeretse uko ari, ntabwo yigeze azanga nyigireho, njye ndamuzi 100%, nawe aranzi, turaziranye. The Ben ko atarimo aranyohereza ubuntu bw'ubuvidewo bw'amafuti, ubwo aranshakaho iki? Ubwo hari ahantu.